ubwo reka bite binatujyana kugandi makipe Rayon Sport yo yari irusizi maze yitwara neza itsinda Espoir bitego bibiri kuri kimwe. Antoine mu minsi yashize rwose yaravugaga ati ingamiya guca mu mwenge w'urushinge biragoye atariko ibyo rwose abajya kuri YouTube yacu murabibona atariko nano harimanu z'abayisraeli rwose zabagwagaho ati Rayon Sport zayigwaho atariko ikisabwa ni ugutsinda matche zayo zose ibindi ntibyiteho Antoine ibyo wavuze Rayon Sport kuza gufatira izo matche bitumye yangamiye avuga gute biragoye ariko birashoboka ubwo na bibiri iravuga ati nubwo bigoye bishobora gushoboka nyine nubwo amahirwe bari make Rayon Sport rero pa yituyemo yangamiye rwose igwiriwe n'ibitangaza Rayon Sport ku gikombe cya championnat yahagarutse Antoine hari ijambo abafaransa bakoresha kubumva igifaransa iyo bavuze ngo bati kira kintu ni difficile wako gikomeye ariko difficile ntabwo ari impossible abantu babyumve neza sizi ko agasobanura abantu neza iyo bavuze ikintu ko ari difficile ntabwo bisobanura ko icyo kintu atari possible difficile n'est pas impossible nuko kirakomeye ariko kirashoboka sibyo nibyo rero bishobora kuba yangamiya kwicengeza mu mwenge w'urushinge yego biragoye ariko none imaze guhita kongera kwifata bya binono by'inyuma n'umurizo n'amatako yayo ugashaka kwisubiza inyuma ntibishobora gukunda subiramo ako kantu ngo ni difficile ni difficile ariko c'est impossible donc wowe mu byo wavuze Rayon Sport biragoye byari bigoye kuya byari bigoye kwacu ariko ntabwo ari Ni France ni difficile ariko ntabwo ari impossible. Ingamiya yariciyemo. Buriya amagambo ubundi yabwirwaga. Warabuze uti nabonye ejo n'abareyo rwose ahafite ubutumwa bw'umuvugizi wa Rayon Sport yarambwiye ati nkeneye aka video ka Antoine. Avuga ko reyita twari igikombe ngari ingamiya ati kame ndakamuha rwose. Yagashyize kuri statiyu Jean Paul Nkuru nziza aravuga ati Antoine yabisubiramo koreyo itazagitwa ubwo rero ibyo basubije bavuze uti waravuze uti ni difficile ni difficile ariko c'est impossible none iciyemo ingamiya yaciyemo none kuyigaba biraza koroha niba ingamiya kumenera muri wa mwenge w'urushinge ingamiya niyo Rayon Sport twavugaga igiye gukomeza umwenge w'urushinge yarunyuzemo igiye ku mwanya wa kabiri kuyikururuka isubiza inyuma biraza gukunda bizagorana ubu Rayon Sport yishyize ku gikombe cya shampiyona nta nubwo ari wowe n'imibare irabigaragaza twabwiye abantu tuti mwe murebe ibyanyu murebe buri kipe iri ku gikombe nta gukina match ebyiri muri shampiyona iri kiri ngari ushobora gukina match ebyiri ushaka ibitego ushaka iki birashoboka ariko bigeze hariya muri kurusi kurarive ntabwo utangira kuvuga ngo rekane uyu anceho ndibuze kumunyuraho muri iriya kone kurarive ntunahumeka arive rero bamwe bari kuri ibyabo Kiyovu igeze imuhanga irekura mukura match niri n'amapoto menshi cyane yego APR yobugesera naboni irekura bugesera irekura gasoge ingamiya nguko kuri iri kwishonjesha ica muri wa mwenge rufi iyo igira gute itsinda match zayo itsinda rwamagana Rayon Sport irishonjesheje ica mu mwenge rufi itsinda rwamagana itsinda Espoir yego mu gihe abandi bose bazitakaje amanota atandatu iba igize gutya pa iciyemo Rayon Sport kwisubiza inyuma biri bworohere APR na Kiyovu ubungubu Rayon Sport ni ikipe isanzwe izwi icyo bisaba gutwara shampiyona navuga ko ni n'akazi katoroshye kuri Bwana Jean Fidèle uyobora Rayon Sport uyu munsi navuga ko kuva yayobora Rayon Sport ntabwo yigeze ajya mu mwanya nk'uyu wo kuvuga ngo mfite amahirwe y'igikombe cya shampiyona ibyo abantu barabyibuka umwaka ushize muri uyu munsi Rayon Sport yari yakivuyeho kera cyane muri ya sezo ya mbere ya COVID Rayon Sport yakivuyeho kare cyane
uyu munsi nibwo Jean Fidèle abariyo bagiye kumupima icyo bisaba gutwara igikombe birashoboka ariko ntabwo ari kumunzane urutwa Juvenal Juvenal ufite mu kabiri muri abo bombi uri kugira Juvenal igitu cyo Juvenal n'icyo cyemeza bose bakiriho reka nkubwire Juvenal ubushize wavuze ngo ko banganya manda wavuze ngo wakatiye mu ikoni bigira usizi agwa mu ryo imbere bishaka kwa ngo yaguye muri harahantu bamanuka cyane ugi cyangugu bita mu buyinga aho bita mu buyinga no mutere mu w'ibirometero 12 no bushize cyo vuye mu buyinga none igwe mu musambira hara mu kivumu ugana kuri kayumbu kwe mu cyakabiri igwe mu cyakabiri urenze mu cyakabiri gatoya umanutse mu ukagira andi hari kibuga gishyashye niguye irangije uje muteremuko aha ubwo byose birasa naho Kiyovu itayame Kiyovu gutwara ni ibintu twashyize aha biri ku meza yabo jewe Kiyovu ngomba gutsinda Musanze ngomba gutsinda ikibazo mubaza ni kimwe Juvenal uyobora Kiyovu Sport habwa amaze imyaka irenga ine mu mupira ni 3 ayobora Kiyovu Sport sezon muri covid kuva muri covid hey 2020 Rayon Sport Jean Fidèle nawe ni mushya abo bagabo barabidininga gute ku gikombe mwe barakubwira bati hari abarejo numvise bavuga ati sha ati yabari cyancaje kera binibi ati aya mahirwe dufite twatugitwaye ariko mushimira ubuyobozi uko bagejeje hanga abo bagabo babiri uwo munzane barawuvaho bati n'abafana niho babategeye oya ubu bagiye amaze imyaka asa n'ukomanga bikanga kagwa muri makoro se tuvuga Jean Fidèle je navuga ko nibwo bwa mbere ajye muri position nakire bari imbere ye arava mate nawe ayo makoro se atayagoma ahantu umuntu yavuga ati Juvenal akoze ibintu bye byose bishoboka afite match eshatu imbere ye sibyo arasabwa kuzitsinda zose nazitsinde zose ahubwo none igikomba kibura ariko azitsinze zose ariko agize ahatsikira muri izi match eshatu aho ngaho ni handi bazamushyiraho cya kibazo kinini ti Jean Fidèle uragana mugabo Juvenal afite amanota abiri imbere ya Murera Rayon Sport biramusaba ko amanota abiri muri izi match eshatu ntahantu agomba gutsikira nongere nkubutse ko ubu Rayon Sport irarusha Kiyovu amanota ibitego bingahe bibiri izigamye 17 indi zigamye 15 bwo birasaba iki birasaba Juvenal gutsinda match ze zose nta nahagomba kunganya yego birasaba Fidèle gutsinda match ze zose izi match ze tuno zikina ba president bombi bakazikina bakazirangiza umva abafana babo bazabashimira bazaba bateye championa pe championa bazaba bayiteye ku gikomere kimwe ntabwo wakimena bazaba bayiteye nta naho kigurishwa ahubwo abantu bakomeye utari wabwira abantu ni iyi demi-finale y'igikombe cy'amahoro aho nawe ejo tuzagira umwanya wayo ko dufite byinshi uyu munsi saa mbiri tayari zirageze ako nako tuzakagaruka ubwo nka Kiyovu iracyafite APR Rayon Sport nayo ufite polisi iyo biri kumwe na polisi banze yisobanuye nayo urumva ko haracyarimo udutirike twinshi byo rero tuzabigarukaho reka ibyo tube tubibitse